Hari umwana nakuye ku muhanda, urumva? Ubuhamya ni burebure. Urumva, umuhungu w'umusore mwiza pe, mwiza rwose. Ugiye kumugira chéri none? Ah. Hariho abantu bazi iyi nkuru. Urumva, twe twasohotse hariya ku Gisozi, usa n'ujya kwa Gakire. Nari ndi kumwe n'abashuti banjye nyine, twiyicariye, tubona umusore nyine araje. Umushuti wanjye umwe niwe wagiye hanze nyine, aramubona kubera ko nawe agira impuhwe. Umuhungu amubwira ibibazo bye, ukuntu bamuzanye bamukuye ku Nkombo, baramuzana, uwamuzanye ahita akuraho telefone ageze Nyabugogo. Ibaze. Umuhungu Kuko rero abantu bajya babikora. ngo aba mu muhanda igihe kingana n'icyumweru. Cyari na Icyo cyumweru rero, icyumweru ngira ngo kirengaho. Icyo cyumweru rero, nyuma yaho nibwo twahuye nawe. Mana yanjye, mu by'ukuri.